Yes, shuti bakunzi ba Isimbi TV nkuko mubimenyereye dusanzwe tubageza amakuru y'ibyamamare mu ngeri zitandukanye ariko kuri inshuro turi mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 twegereye umuhanzi Munyanshoza Dieudonné abenshi mu muzi nka Mibirizi n'umwe mu bahanzi bamaze imyaka myinshi mu Rwanda batanga ubutumwa bugamije gufasha abanyarwanda cyane cyane muri ibi bihe ariko anafite n'izindi ndirimbo asanzwe akora zitari zo kwibuka benshi muramuzi turagira ngo tubanze tumuhe ikaze hanyuma dukomeze n'ikiganiro tumubaze no ku ndirimbo nshya afite ibihangano bibiri bishya yakoze bizakomeza kuduherekeza kudufasha muri ibi bihe turimo Munyanshoza tuguhaye ikaze murakoze cyane nanjye ndishimye kuba mumpaye akanya kugira ngo tuganire kuko bivuze nitwa Munyanshoza Dieudonné benshi banyita Mibirizi naryo ndaryishimira nkaba ndi umuhanzi Mibirizi ni izina rizwi cyane ni nayo ndirimbo ngewe namenye bwa mbere mu ndirimbo zawe zo kwibuka wahanze kuva watangira iyi ndirimbo imizi yayo ni iyihe murakoze cyane indirimbo nayise Genda Mibirizi niho mvuka ni mu karere ka Rusizi Mibirizi undi ni paruwase imwe muri paruwase eshanu zabanje mu Rwanda bavuga Save Zaza Rwaza Mibirizi na Nyundo ni paruwase rero za kera iyo ndirimbo rero nayikoze nagiyeyo nyuma Jenoside imaze guhagarikwa naje kujyayo kuko sinahaherukaga ariko ngezeyo mbonye ko hameze harasenywe na Jenoside ndeba ari ibihuru mbona ahantu hose hari heza hari amazu hari amashuri kiliziya hari harasenyutse ngira ngo urabize ariko ni siho honyine ni hirya nina mu Rwanda ahantu hose hari habaye amatongo ubwo rero nibwo hajemo ishusho imbwira ngo uko hari hameze n'ahasize ari heza nuko mpasanze nabonaga atariho ariko noneho ngira ikiniga numva ndababaye ubwo nibwo nahise nkora indirimbo ya Mibirizi ivuga ngo kera wari nziza utatswe n'ibyiza utuwe n'abeza none ubu usigaranye imfubyi n'amatungo kuko wabonaga amatungo n'imfubyi n'abapfakazi n'ubuzima ubwo ari byo byari bihiganje iyo ndirimbo rero nibwo yatangiye ngira ngo yasohotse ubwa mbere muri 1995 niho nayisohoye uravuze uti ngarutse nsanga hasigaye amatongo n'imfubyi ubwo ugarutse waruvuye he wari waragiye ninjiye nari nagiye ku rugamba rwo kubohora igihugu kuva muri 1993 ijya gutangira ubwo niho narinje nyine n'undi nagiri umusirikari ariko ni nyuma ya Jenoside ho gatoya niho nagiyeyo hanyuma hari ikiganiro nigeze kumva wakoze kuri radio ntabwo nibuka neza uvuga uburyo mbere yo kujya mu gisirikare ibibazo byakubaye nk'uko n'abandi barabatutse icyo gihe bahuye n'ibibazo bagufunze mu byitso watuganirizaho gatoya kuri urwo rugendo nubwo uri umuhanzi uririmba ariko hari na message hari ibiganiro mukora byigisha abantu bibwira abantu ku mateka n'abatabizi bakabimenya by'umwihariko we Mibirizi ukurikirwa n'abantu benshi abumva ibihangano byawe banamenye kuri ayo mateka ubibabwiye mu magambo atari ukubiririmba gusa murakoze njye na yenda nahera ko ababyeyi banjye bashyingiwe muri 1958 1959 imvururu barahunga bahungira ahitwa Ikamanyora ni murenge ariko simpazi niko numva havuga ariko nyuma bamaze guhunga iwacu ishingwa ry'amakomine riza ngira ngo umuburugumesitiri wa mbere witwaga Ndihakiwe Christophore ndetse amakomine aza ubwa mbere yabanje kwitwa komine Mibirizi mbere yuko iba Kimbogo noneho Mibirizi rero icyo gihe niho haje bafata hari kwa data barahabohoza bahashyira ibikorwa hari harimo ishyamba bahubaka
inzu bahashyira mise habanje commune nyuma ariko ya commune iza kuvamo foyer y'amakomine atatu nyakawe kimbona gishamo nyuma ya foyer iza kuba secteur cyato nyuma secteur cyato none nyuma ya genocide ikomeza kuba umurenge buno murenge wa Nyakarenzi eh ariko yendwe na bangarukiyeho ikindi nuko na naje gufunga mu byitso iri mutoya ndetse sinarafungirwa muri iwacu dufungirwa igitaramo baramaze amezi atandatu igitaramo ngo igitaramo bagufunga igitaramo guturumya cyangwa niko akundi mu magereza hari huzuye noneho bisi nizo zadutwaye zigenda zi ndivuga ko twagize kugira ikongo dusanga huzuye ariko ibyo no kubyumva kuko bari badupfutse mu maso ariko ni nabyo kuko niyo nzira kuko ntabwo ngira igitaramuta ndavuga niko hitwaga kera utaranyuze gikongoro nabutare ariko tugeze igitarama dusanga naho haruzuye ariko hasigaye cave yo munsi buri yagiraga cave ngo hari hahiruswe gufungirwamo ngo gitera kera ni cave iri mutuzu udusho twinshi bafungiragamo umuntu umwe eh ariko hasi muri cave none ariko izo kasho nyinshi zirimo hafungirwaga umuntu umwe ariko twabagamo turi nka 12 nuvuga ngo twabaye amezi atandatu tutinyagambura wagiraga amahirwe nk'iyenda mugiye gufata babazaniye ibiryo cyangwa mukara mu maso niho nibura waramburaga ibi waramburaga amaguru ukagenda yaho ngaho ngira ngo abenshi abenshi niho nubwo buzima nyine twabayemo tuhamara amezi atandatu ndetse ndibuka ko tujyamo twasanze ibintu by'ibitagangurirwa reba ahantu hadaheruka kumara rero amezi atandatu uri ku isima gusa noneho igihe kiza kugera rero hari imishyikirano ya sere yabaye bava ko inkotanyi ngo zigira imishyikirano na Leta y'u Rwanda icyo gihe ko inkotanyi zasabye ko bafungura abantu bari bafunze bafunguye noneho abantu ibyitso bose abitaga ibyitso babafungura muri rusange hose ndivuga ko haje amarugo ndivuga ko haje amabisi gutwara abantu babaza abantu kugira buri babyitaga prefecture ngo bisi ijyana abantu cyangwa ngo ijyana amaprefecture yose mu Rwanda hari za bisi zidutwara mana bahamagaye bahamagara abandi bose nge sigara muri gereza njyenyine ni nge usigayemo njyenyine nange byarinsinze niba ari listende bibeshye ntibanshyiremo niba ari iki ariko ni nange mwana wari ufunzwe muri abo ni nge wari muto noneho bahamagara abantu mbona ndasigaye none nasigaye kuburyo n'abantu banyibajijeho abandi bagororwa babo babaga hejuru bafungiye ibyaha bisanzwe ariko abo bitaga ngo ibyitso bari bari hasi muri kano noneho nyuma n'ubwo batangira kujya banyibaza two kukibusigaye ariko noneho nanyigira n'amahirwe ntibara noneho bakifungirana cyane bamera nk'aho bibabi mbaho mare indi minsi itatu maze iminsi itatu mbona noneho baragiye bisi zarabacyuye noneho nyuma barampamagara bampamagaye nanjye nyine bampa ikibe ntabwo hakitaga ikibe ariko ndabyibagiye nk'urupapuro rwo cyura bararumpa ariko ikibazo barumpa saa 11 n'igice za nimugoroba barambwira ngo ubu ahangaha n'iwanyu cyangwa ubwo twabyitaga cyangwa noneho ndangije ubwo nari nogoshe kubera gufungirwa ahantu amazi yadutemberagaho n'inkweto nari nambaye ndibuka za supuresi zari zarashiriye mu mazi ariko noneho mpagarara hanze ya gereza nyina ya gereza y'imuhanga mpagarara hanze noneho ntangira kujya nibaza burije aha si mpazi ndajya he ndagerayo ryari icyo gihe nta n'amamodoka ya modoka yari ifuti gusa nta matagisi n'umuvanze yabagaho ngo ndibaza gusa ndajya he nta n'amafaranga wari ufite ngira ngo nogosha imisatsi uburezi ubu ntaba ameze nimfite ndibutse nimfite 150 badufunga hari amafaranga twari dufite nimfite nk'amafaranga ahantu niba ari 400
ariko kubera ko twari twaratumye korogate n'iki hari hasigaje 150 ndangije ntembera n'amaguru ndagenda ninjira ahantu mu karestora kuko nemaze bitse twanywaga igikoma kitagira isukari buri gihe twarangije tunywa igikoma kitagira isukari turya n'ubugari n'ibishyimbo nibyo bintu twaryaga kere ku munsi umwe niwe nibuka aba ngo abakuru ruje abazungu baje kudusura niyo batetse ibirayi ngo namasho bese ubwo twafashwe neza byari birori cyo gihe baranadusohora ngo twumve akazuba hanze ariko igihe twasubiye twese buri muntu twasubiye buri muntu yikubita hasi isereri zuba ryadukubise isereri riraza kuko ikindenda nakongera hano barazi gereza ya Ruhengeri ifungurwa inkotanyize gufungura Ruhengeri Ruhengeri bafunguye bose abagororwa baje ngo ahe igitaramo bose naho abo bafashe bose babazanye aho ngaho ari nabwo bazanye imbunda baradukikiza zikomeye cyane bakigereza bavuga ngo ha none tukuviye twaruvye tukarabaye noneho ubwo ninjira mu nzu naka icyayi kuko numvaga ndaherutse ikintu cy'icyayi kiri mu isukari icyayi ibanza itasi yaguraga icumi ahari amafaranga icumi noneho nywa icyayi numva mbese nkajya numva ndavuga nywa icyayi noneho ndangije ntibaza mfata inzira ndavuga nti aho kugira ngo njye Cyangugu sinagerayo mfashe inzira y'i Kigali kuko hari ariko nabwo ntibemere kujya i Kigali kiba nikiranditse ngo aha ni Cyangugu ndakugende ndagiye niki sinzi ukundi nagize amahirwe aho narengeze mbona Toyota iri kujya imbere nyuriramo nanjye n'abandi mbona irahagaze irakase mfite mvamo ndavuga ntacyo ariko iransubiza ndakugende none umaze kwiro bibaye nka saa moya z'ijoro cyangwa hafi saa mbiri ariko hari itangazo rivuga ko guhera saa kumi n'ebyiri nta muntu wemerewe kugenda ariko ngende kugenda mu muhanda ngerayo ibirenge byamaze kubyimba ariko mbona hejuru agasantre ubwo ni ku Kamonyi ndazamuka ndavuga ngo hari mbona agasantre nimpagira niho nsaba icumbi ariko kubera ko ntahizeye ndareba ahantu hari kiliziya ngende niryamire mu kiliziya abantu barabizeraga kiliziya niko natekereza ngo ngende ahantu hari kiliziya ndyamire iruhande rwawe noneho ndazamutse ngize ku Kamonyi mbona kubera ko ari gusante mbona abantu bari benshi noneho bari bafite uburyo bamenye umuntu ubwa mbere narajya ku kanya numva umuntu arama mbona agatsiko k'abantu bahagaze umuntu arampamagara ngo vayo hano ndagenda mpageze ati uravahe ndafunguye nerekana nyine cya Cyangugu kimfunguye ako kanya mbonamo umusaza wirabura ndamwibuka muto ariko ahita nambaza ngo njye gukubaza ni conseil ngo ni ngiye conseil ku mutima ntigize amahirwe agisoma yaravuze niba ijambo yavuze ngo sinababwiye ngo twajwemo joja musinzi aryibagira ngo twajwemo ubu nguko ari uw'Icyangugu ageze hano ati afunguye abantu baraje baranzitiye rero bampaye ibibazo haje abasirikare imodoka izanye abasirikare nka babiri ni babiri nabo baraje barabahamagaye ngo ni muze banyereke abo basirikare ubwo ndahagaze ariko ku ntara imeze nta bwoba nagiraga sinzi ukuntu nari imeze nimeze nk'umuntu noneho barangije konsiya asemera nk'ahansigiye abo basirikare sikare bakomeza bambaza banjyana mu mfure hari umufurege w'umuhanda rigori y'umuhanda harya mu ikorosi neza ku kamyo imbere ya shusho ya ihari banyicazamo bambaza ariko none abasirikare niba barayibye akavatiwe n'ubundi ko tubona sinzi ukuntu babitekereje nyuma haza imodoka ya Toyota barayite bari bateze rifuti barayiteze irahagarariye barabatwaye imandaro niba ari konseri arebye afata n'abasirikare ko bamusize ndamugira nte arangije mbona konseri agarutse ngo uranyumva ndakumva uranyumva neza ndakumva ahangaha ni muri segiteri Kamonyi
sinshaka kukubona mu kitwa Segiteri Kamonyi. Haguruka ugende sinongera kubona. None ndiruka ndenga harya hirya. Harya hirya ugaruka I Kigali. Buri gihe iyo mpanyuze sinjya ntarenga ntaharebye. Urenze Kamonyi ugaruka I Kigali hari ishyamba. Ubu ngubu nyamane bararitemye. Ariko bararitemye Kigali yari ryinini hari ibiti binini. Ndangije none muhagara. Mbonye aho barenze mageze hirya mu ishyamba ndabona. Umuntu nyirukanye ndi hariya. Indamuka ndenza none nabo duhura ninjoro no barangira. Ndanye nimanukira mu iryo shyamba. Ndyamo de bantu hari shinge mbese ubwatsi hameze neza munsi y'igiti ndiryamire. Kandi naranasinziriye. Nta kintu mfite cyo kwifubika. Narasinziriye neza rwose. Umva bugiye gucya neza hatangiye kugira inyoni ziri kuvuga nihanagura gutya mu maso ntegereza ko hacya neza ndongera mfata urugendo ndakomeza ariko uko nagiye nyura muri za bariyeri cyane cyane ku Nyabarongo ya mbere mbonye Kamonyi kugera Nyabarongo wagenze n'amaguru ariko ntageze izuba ryamaze kuva abibeze kumeze ko nko mu masaha 5 cyangwa saa 6 izuba ari ryinshi ndabyuka izuba ryari ryinshi abantu babahagarika noneho ndibuka nafashe umuntu w'umumama yari ikora ibisheke yabarajye kucuruza Kigali none ndavuga kubera ko nogoshe n'insha kuri iriya bariyeri ya Nyabarongo barambaza tuturutse mbwiriwe umuntu ngo nazane mwakire mfata ibisheke ndabyikora ngo mbese ngo niba ngize amahirwe kubera n'ama modoka bari guhagarika n'izuba ryabije twabaciyeho gucya ntibaduhagarika ndavuga nti ya mbere ndayirenze ndagiye tugeze mbere yo kugera ku giti cy'inyoni hari indi hakabona indi yagabiri ku giti cy'inyoni indi nayo nanyo ngira amahirwe bona ndayirenze ku giti cy'inyoni rero mwagezeho baraduhagarika ariko amahirwe yanyu nsanga mu baduhagaritse hari umusirikare wacu bitaga Semutwa none amibiri yari uwimuhanga twamwitaga mitwe ibiri ku ishuri ko bamwitaga ari umuntu kera yagira umutwe ugana hano inyuma yari yaragiye mu gisirikare mu bampagaritse mbona arimo tamusuhuza cyakora nyakira amazi bita makuru waje ute arinje ati nta kibatesa bati ngahigendera none mbita mvuga ngo ari nge ntabwo umuntu yavi gitarama anyine kuri izi bariyeri zose ngo izi zimbere no bavuge ngo turutse baribaza ati zinze zobajikiye ndazira tugeze mu ujya kwinjira Nyabugogo ho bari babonaga ari abantu bose batabundatambuka ubona kugenda impitira nyine kwa mukuru wanjye yari atuye mbaza hatuye Faisal bafuse ubwo ngo niho na rufuki niko wavuye muri gereza ubwo rero aho kwinjira igisirikare ubwo nari nturutse nyine nabaga muri Kigali ubwo yenda sinzi niba amatekanye wahise ukijyamo oya nabanje gukora akazi hari ukuntu nari narize ibintu by'imyuga bura nasabye akazi muri seni inteko ishinga amategeko hari umuzungu witwaga Marino n'ubu njya mubona w'umutaliyani ariko isosiyete yitwaga muri Frere yahubakishaga hora nakoze ikiraka nakozemo nk'amezi agera nko kuri atanu ariko ndongera nkora no muri Furu wa Faisal naho nakozemo kubaka ubwo nari ubundi nari narize ibintu byo kubaka ubwubatsi noneho nyuma ahubwo aho niho naje kujya nshatse uburyo njya mu gisirikare wenda ni iki cyasunitse Mibirizi kugira ngo ujye mu gisirikare natubwire wenda aho winjiriye naturutse I Kigali naje guhura n'umuntu twafunganywe turaganira ariko tumaze kuganira anyohereza ku undi muntu ndi muntu w'umubikira ariko sinamuvuga ariko yari ntabwo akiriho umukira nawe arambaza narangiza umukira bukiyanyohereza ahantu tupfa dushyira mu modoka turagenda tunyira cyanika nuko nagiye mu gisirikare.
hanyuma murarwanye igihugu kirabohowe utangira no kuririmba ubuhanzi bwa mibirizi bwatangiye muri iki gihe cya 1995 mu gihagarika genocide cyangwa na mbere wararirimbaga ngewe ngundi buryo ubuhanzi nge navuga ko nabutangira umwana wiga no kuko kera ndibuka nanye nkunda kuri indirimbo numva kuri radio za nkanazifata vuba kanazirimbo nabandi nice hanze nkaririmba najya kwishura nkaririmba mbese nakundaga bumva nshaka kuririmba gusa ubundi navuga ko ari byatangira kuko narabikundaga cyane ubundi navuga ko buriya mu gisirikare uko abantu bicaraga muri benshi ku gihe cya murari umwagazana igitero n'undi kindi ukagira indirimbo mugenda muhanga burya hari indirimbo ujya wumva nyinshi burya ni indirimbo zagenze zihimbwa n'abantu bari hamwe umwagazana igitero n'undi kindi mugahurize hamwe ugasanga burya usanga yende indirimbo nyinshi zirya usanga kenshi cyane idafite nyira yenda bavuga ko ari nk'uwazanye igitekerezo akaza none abandi bakayunganira ariko akenshi wasangaga ari ubufatanye bw'abantu babaga barimo navuga ko niho natangiye ariko noneho kuririmba bwa mbere indirimbo ya mbere nakoze indirimbo yitwa urukundo ruzira icyasha niyo ya mbere nahanze yari yo kuvuga yari iy'intwari icyo gihe intwari tukavuga abasirikare twibuka ku munsi wa ya mbere ukwakira ariko byaje kuzira none intwari none bashyira mu rwego rwa gisivile ariko icyo gihe iyo ndirimbo nene nakoze mvuga abasirikare baguye ku rugamba ngira ngo igikunda gucaho yitwa urukundo ruzira icyasha niyo nabanje ubundi gukora tukinarwa numvuga indirimbo yabaga indimo nibuka harabona ari nzi kuko niyo ninjiyemo nyuma ariko hari urumva kuva icyenda muri 1991 ntabwo nari ntarajyamo ariko harabo nari nabonye n'abandi numvaga noneho iyo ndirimbo niyo ubundi niyo nahereyeho ya mbere ariko ntabwo yahise isakara ngo isohoke kubera mu kazi sinabonaga n'ubushobozi indirimbo ya mbere nasohoye ubundi ni imibirizi iyi ndirimbo ya mibirizi niyo yaje ku mugaragaro ariko ihita ikurikirwa n'izo ngizo harimo n'umwari n'umunsi wandutiyindi umunsi wandutiyindi y'urukundo n'umwari nizo zaje zikurikira mibirizi hamwe n'iyo ngiyo y'intwari nizo zabanje navuga ko mu by'ukuri ubuhanzi nabutangiye nkiri muto ahubwo nuko umuntu iyo akiri muto aba avuga ibintu ariko atazi ataramenya kuba ya niko navuga hanyuma ubutangiye kuririmba ariko by'umwihariko uri umuhanzi wibanda cyane mu kuririmba amateka ya jenoside yakugizeho ingaruka mu kuririmba ukunda kuririmba udusozi cyane za mibirizi mu Gote nyarwo naho ni ahantu yes urumva za Kinunu niyo Remera ni henshi wagiye uririmba guhanga kudusozi uvuga jenoside byarakoroheye urumva ni imyaka irenga 20 ubiririmba ni ibintu biba byoroshye urumva uririmbye agasozi ntiwagatuyeho bigenda gute kugira ngo ukore ayo mateka yakusanyirize mu gihangano ubundi birakomeye ariko iyo ufite iyo mpano ni uruhande rumwe biroroha guhanga ariko urundi rugakomera kubirenda iyo mikoro cyangwa se uburyo bwo kugira ngo utandukanye kuko biragora ni ikintu gikomeye gukora indirimbo zigeze hafi mu 100 zibe zidasa ni ikintu gikomeye cyane kandi ubutumwa ari bumwe ariko ukagira ku buryo amagambo ntahure uretse ko ari amagambo byanze bikunze avugwa hari ijambo rigomba kugaruka niba ari inzira ndimi mvuga ngo twibuke jenoside ushobora no kuzashyira mu yindi kuko ni ijambo rye rigomba kugaruka ariko ibindi bigatandukana noneho ikindi byahereye ku ndirimbo naririmbye iwacu ariko noneho iyo ndirimbo navuga ko yanteye nk'umwete kubera ko yarakunzwe cyane mu gihugu abantu bakantumira ukabona bishimiye iyo ndirimbo mbese bakiyibona nk'iwabo nubwo mvuga mibirizi ariko buri wese akiyumva nk'iwabo
ikubona abantu kuko ifite uburyo iri kububaka igafasha. Noneho nyuma nza kongera gukora Nyanza nkorana Nyanza ya Butare nkorana Mugote. Nazo buriya Nyanza ya Butare na Mugote natwara abakundaga zaziye nazo rimwe zasohokeye umunsi umwe. Noneho zije zongereye ikindi kintu gikomeye. Noneho zirakwira zirakundwa. Noneho ubona koko ukabona koko zifite ikintu zafashije abantu kuko nahuraga nko ku Mugote ari abantu bagiye kubonamona iwanjye barakomanze abantu bageze kuri bane ikintu barambwiye ati tuje kugura ko dushaka kuguhinga barayimpaye ariko hari kera bampaye amafaranga noneho kubera nyine narifiza ariko nyine bampaye inka barayimpaye noneho ese niki ngo uziko ngo wazuye ababyeyi bacu urumva kukubwira icyo kintu numvise ari ibintu bishoboka ngo nabazine nta foto twari dufite ntabwo twe tuzi ko twanongera hari n'abana bato batabazi kwanjye ngo tubone muri bo bari kubyina uko bari bameze mu bukwe bataramye tubone urongera bagaruye urabagaruye buri muntu yongera kubona umubyeyi we ifoto ye ayibona ariko ari amahirwe nayo ya Mugote ni amahirwe akomeye kuko kera hari umuzungu hari umuntu wari inshuti y'umuzungu none habaye ubukwe azayo arahafirime ariko nyuma muri 75 aza guhunga Kinshasa nyine wa muzungu nawe yaratashye ariko akomeza kujya bandikirana nyuma wa muzungu nyuma aza kumwohereza kaseti yafotoye muri wa bukwe wandi uko yahunze Kinshasa arayibika nyuma zatari kunye mfite amashusho tuyashyira muri za ndirimbo babandi navuga ku Mugote koko bari abantu bamwe bavandimwe bari mu bukwe banabyina urumva byari ibintu noneho original nicyo cyatumye na Mugote baziza abo nabo baza kunshimira ni ukuvuga ngo iyo zira ndirimbo wabonaga ko hari ikintu ukabona nk'umuntu hari aho biri kumwubaka hari aho biri kongera kumuha icyizere hari aho ziri kumuha imbaraga zo kumva ko nubwo asigari wenyine ariko yamera nk'ishami rishibutse akumva ko yongera agasubirana isura akumva ko abiwe nubwo atawonye ariko ari igihe bazabonana mbese bigenda ukabona buri muntu wese arishimye kuri rimwe ukabona abantu hari ukuntu biri kubaruhura rero byatumye none nifuza kugenda nkora n'utundi dusozi za jari hakaba handi baze no kuminsa bati natwe dufashe duhimbire hakaba handi njya kwibuka nkumva umuntu avuze ubuhamya nkumva nakumva ibintu byabereye nkumva muri njye ntabwo naruhuka ntabishyize mu ndirimbo bikomeza gutyo kugeza umaze kugira udusozi twinshi cyane ngenda ndirimba hirya no hino ku buryo ntekereza ko nanjye burya yo muri iyi myaka 25 mu by'ukuri navuga ko twari ibyo twakwishimira turishimira intambwe tumaze gutera iyo nshima igihugu cyanjye aho kimaze kuba cyiza gashima abarokotse jenoside kuba baragize ubutwari bwo kudaheranwa n'ibyababayeho bakaba hari aho bigejeje gashima n'umunyarwanda uwo ari we wese nawe wagize uruhare rwo kuba tugeze aho tugera nanjye ndishima nanjye ndashima nanjye ko nanjye umusanzu wanjye nanjye hari aho nanjye uko byagenda kose ariko bitavuze ngo gusa ntabwo twarangiye dukomeze ndacyakomeza kuko burya umuntu ukorera igihugu ukorera ubuzima bwe ubundi usoza ruko washoje wavuye mu buzima baguherekeje ubundi niho umuntu asoza ntabwo usoza nini ngo nguvuge ngo nararangize ngo nagize kuri oshwe uvuga ngo umuntu asoza ruko baguherekeje bakujyanye irusororo cyangwa ahandi niho utangira gushimwa cyangwa se warashaje yenda utagifite wagize warengeje imyaka 100 icyo gihe naho wenda ashobora kuba umuntu arananiriwe nawe naho uburyo wagufata ariko mu gihe ukiri umuntu utekereza ukiri umuntu ufite imbaraga nta muntu uvuga ngo ubu ngubu ntekereza ko tugize ahubwo hadutera imbaraga zo kuba none twakura ibindi bikomeye kurusha kuko hari umugani bajya baca ngo ntabwo waca mu bene by'ibicuma ngo unanirwe guca mu bimene by'amacupa ntabwo waca mu bimene by'amacupa
ngo nanirwe guca mu bimene by'ibicuma ibyo twaciyemo nibigoye ni byinshi uru Rwanda hantu rwanyuze nzira ni habi cyane rwandurwana ibintu bikomeye hirya no hino ariko aho bigeze ntanuzi kuri ni ibintu twagushimira cyane ahubwo umuntu kizana ushaka udusubiza iriya giye mbona hari giye mbona yenda afite ikibazo ni ibintu tugomba gufatanya tukatwabivamo bya nyine byarabaye ntago twabisubizima ariko dukomereza aho twageze mbere yuko wenda nkubaza ibibazo bijyanye na 25 zo kwibuka genocide yakorewe abatutsi hari indirimbo wakoze yitwa ngo uwo munsi avuka nimwe mu ndirimbo aho nagiye njye kwibuka mu gihugu hose mu bice bitandukanye naho bo bagiye kuririmba ahanini barayigusaba umunsi avuka iriya ndirimbo tubwire umuzi wayo ntabwo umunsi avuka ariko yitwaga abantu ndiko bayise nanjye ndareka yitwa gutya burya nka Nyabarongo ntabwo nari narise Nyabarongo nayise icumu rya runamuwe ariko kure ko mvuga Nyabarongo abantu bose ngo shyiraho Nyabarongo ni Nyabarongo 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 reka da bigeze nanjye mvuga Nyabarongo kuko burya hari kiba kiri mu bantu kubera impamvu kubera n'uburyo yenda kiba kibafasha nkomeza kuyita amazina yombi nyine kugira ngo byore niyo rero umunsi avuka nese ngo ntibizongere kubaho niko yitwa ariko nayo no kuri YouTube channel yanjye hose nsinga nandika ngo umunsi avuka kuko niho umuntu ahita amenya iyo ariyo ariko uvuze ngo icumu ryano na mahari aruricaho cyangwa se ngo ntabwo yize indirimbo rero nahereye mu by'ukuri naganiriye n'umusirikare ambwira amateka ye ambwira ukuntu urebye iruhande rumwe nawe ajya kumera nkanjye ariko we hari byo nongeyeho nyine kubera we ibyo yambwiye ibindi bintu noneho yabayeho nyine mu itotezwa kera kandi mu ishuri bajya mu ishuri akabaza amoko biza kugeraho noneho bagenzi be biganaga baza kuba interahamwe aza kugeraho noneho aza kujya mu gisirikari ariko ajya mu gisirikari aho nyine yaragira urumva yarabonye bikomeye ajya mu gisirikari ajya mu Nkotanyi ariko ajyamo mu by'ukuri afite avuga ati ndagiye ariko abantu nanjye ningaruka niyumva yari afite igitekerezo nuko yari afite umutima wo kwihorera ariko ageze mu gisirikare ngira ngo nanjye ibyo nabiha ageze mu gisirikare asanga amaze kugeramo mu Nkotanyi asanga ibyo yatekerezaga siko bimeze akira ukabanza ukabaka kwigisha buriya ndi umunyarwanda ntabwo navuga ndi umunyarwanda aho yatangiriye ariko mu gisirikare njyewe narayihasanze njye niho namenye ndi umunyarwanda niho nahise ariko sinzi igihe yatangiriye ariko njyewe nayisanze mpageze banza kakuganiriza barangiza bakakwiga nyine amateka y'igihugu barangiza bakakwigisha ku buryo ibitekerezo wari ufite byinshi mu by'ukuri uhita uvuga atari koko byo narindimo nta noneho unone ukareba ngo ndi umunyarwanda ngiye kurwanira kugira ngo habe impinduka uwagize nabi mbese umuruti niko kuvuga ngo ese umuntu akugiriye nabi nawe wamugirira nabi oya ahubwo ugomba kumuruta noneho birarangiye none twiga gusa kubohora igihugu twiga kongera ku buryo kongera guhuza abanyarwanda uburyo amacakubiri azavaho ibintu byose tura bitujyamo twese birarangira urugamba rubaho none nyuma genocide imaze guhagarikwa ngira ngo ari njye ari n'undi musirikare byamubayeho mvuga ngo habayeho kwishima ko intambwe ya mbere yo kubohora igihugu no kubona ibintu irangiye icyo ni icya mbere umuntu yagombaga kwishimira nubwo hari abantu benshi bari bamaze gupfa none iya kabiri ibaho kuba umuntu ari gutekereza ngo ariko se iwacu
kunarwana ngira ngo nze nasize amacakubira hari bacu ba barabakiriho harabakiriho ubwo buri munsi yarakigize none wese yagira iwabo agasanga harabasanga nta numwe afasanga nda harutwa basigaye bakeya ariko urumva no kuvuga ngo hari hari n'umushobozi kuryo bari kugenda umusirikare nawe ukaba wagira icyo ukora ariko kubera gahunda y'igihugu ariko si na gahunda y'igihugu gusa no kuba buri muntu yari afite uburyo watujwe hari uburyo ufite imyumvire yo kumva ko hari icyo uhamagarirwa gukora biba noneho ageze iwabo ageze asanga nyina biba bana bamaze ariko haza umuturage umwe urumva nyina yari akeneye kumenya amakuru aratangira kujya amubwira ngo baso wanyu bagerageze kwirwanaho ariko bicwa n'amasasu barumuna bawe bo bagiye mu kwisha ahantu mu bihuru mani barabajyanye baganize bagenda babata mu mugezi urumva nani we yagerageze uriya nge ndamubwira ati we yarafite mwene wari ufite amafaranga ati we yagerageje gutanga amafaranga agira amushireho bajya naho mu mushore baramujyana bajya kumuroha urumva hari ni byinshi arangije ahita yibaza byinshi atikiriza ibintu arangije ko muri byose ahita yiha igisubizo asanga ntacyo nakora ngo abanjye bagaruke nta kintu nakora kibaho ngo abanjye bagaruke ahubwo yego numva na yemeza ibintu ngirango ni bitatu guharanira kutazibagirwa abanjye ibi sinzabyo kugeza igihe nzapfira ikindi cya kabiri yemeza guharanira ko bitazongera kubaho n'indi kindi ngirango ni ukongera noneho guharanira ko bitazongera kubaho ariko no kongera kubaka umuryango nyarwanda ni nko kuvuga ibintu bishaka ushobora gusanga ukabona nk'umwana wananiranye ukamureba atasikora mukubite agira ati oke buriya afite reka hinduke arahinduka rwose byose asanga nta afata icyemezo ku buryo n'abandi babatangaje abaturanye bati waje abantu bamaze ariko akabaza akaganira n'abantu akazaga ntihorere ntagire gute urumva ariko kandi koko byanagize akamaro byagize ikintu bitanga ubwo rero akimara kunganiriza nahise nanjye ako kanya buriya ari igihe buryaga n'ibyo turimba kenshi ubikora mu bo muganira ntabwo nshobora kugitegereza ibintu umuntu agisha n'inama n'abandi nanjye buriya sinshobora gukora hari igihe nshobora gukora n'indi mirimo cyangwa igitekerezo nkagira umuntu mbanza kwegera kugira ngo agire nyungure igitekerezo kuko noneho igitekerezo n'uwo nagikuyeho naza nanjye nkora indirimbo nyita ngo umunsi avuka nyine urumva n'ese ko yavutse ameze nk'abandi ntawavutse ahitamo kuvuka ntawavutse nibyo njyana mbona turi kurwanya ihohoterwa kera abantu bahohotera abagore mvuga ngo ese wowe nujya guhohotera nk'umugore wawe cyangwa se n'umugabo wawe ariko cyane cyane ko tubye ujye ubaza ngo ese ko ndi guhohotera ibi ngibi nkorera umugore wanjye iyo ngewe imana iza nkavuka ndi umugore nari kwishimira ko nanjye yari kubihora icyo cyonyine ugitekereje ese uyu muntu ngiye gukorera iyo ngewe nza ko utahisemo ngo uvuke uri umugabo utahisemo ngo uvukire aha n'aha utahisemo ngo uvuke uri iki n'iki ntawabihisemo ntawabitoranyije buri muntu wese yagiye kubona uvutse ku mubyeyi n'uyu uvukiye aha n'aha uvutse uri iki n'iki nta n'umwe wigeze abihitamo ese wowe uza kuvuka uri nkawe ngira ngo ibyo by'umuntu abitekereje byakubaka abantu benshi nanjye rero nishyize mu rugero rwe nkora indirimbo mvuga ngo ese yavutse ameze nk'abandi ariko uko yabayeho
uko yakuze ibukunde yatotejwe inzira zose yagiye anyuramo ni nitanyire ngo ntibizongere ko ubundi twese intero y'umunyarwanda ahari hose yangomba kuba ari ku mutima nze ngo ntibizongere kuba nangira umva ari byo mbamo. Hanyuma kuri inshuro turi kwibuka ku nshuro ya 25 imyaka 25 ishize Jenoside ibaye, wakoze indirimbo ebyiri ntago zirasohoka, ntago ndazibona ariko wazimbwiye zitwa gute, zirasohoka ryari, ese nazo ni udusozi waririmbye bimeze gute? Murakoze cyane. Ni indirimbo nanjye nazikoze numva nzikunze mbishaka. Indirimbo imwe yitwa ngo iwacu heza ntihakazime. Ni mu by'ukuri ubundi burya nta heza ntiwanyu uko haba hameze kose burya na bibiri burya nta heza ntiwanyu umuntu wese agomba gukunda iwabo. Ariko iyo urebye aya mateka yabaye, hari abantu bamwe batagikunda iwabo kubera arahagira akibuka byinshi, ndetse hari na kubera yenda niba ari ababyeyi nabo bagize bakoze nabi rimwe na rimwe, nubwo bigatuma umuntu atinya kuhajya cyangwa se akaba akahagurisha cyangwa akimuka akajya kuba handi. Mbese ukabona hari ikintu gituma iwanyu warahanze. Ariko ubwo ndavuga nti iwacu heza ntihakazi, ubwo nashingiyeho hanjye iwanyu hagomba kuba heza ntihakazime warasigaye. Kuko nicyo wasigariye, waba uri uwarokotse Jenoside, waba utarokotse Jenoside, waba ariko iwanyu ntihakazime warasigaye. Icyo nabikoreye nashatse ngo buri muntu wese yongere atekereze iwabo kongere tububonye. Ariko cyane cyane noneho mu gihe cyo kwibuka usanga hibuka bamwe abandi ntibazi, kandi buri gihe kwibuka ni uburyo bwo kumva ubuhamya, tukumva ibiganiro, tukumva tugahura twese tukibuka amateka yabaye. Ntabwo ari abarokotse Jenoside gusa, na ako gasozi abantu bose niba muri ku rwibutso ni amateka yanyu mwese. Twese tujye tuma twese nko ku gasozi wa twese duhure twigaye dufatane mu mugongo duhumurizanye, usabe imbabazi zisabe, uwice ikira kice, nta kindi kizabigira n'icyo ngicyo. Buryaga n'uwarokotse, reka njye mbona uwarokotse, ikintu njye mbona cya mbere ni ukuza imbere waramuhima ugiye kugira ati naraguhemukiye, nakoze ibi n'ibi n'ibi ariko rwose ntibizasubira. None nibura akakugira n'icyo cyizere ko yagize umutima wo kuza, akubona no ku muntu bari kumwe kuko yihaye. Ariko iyo ntakimubwira nta yamenya n'iki utekereza ku mutima, ashobora kugira uyendura cyari wa wundi, sibyo? Ni ibintu byiza, kandi nawe ukaruhura umutima wawe ubundi kuvuga. Nivuga ngo ariko cyane nyihuza n'urwibutso, ahantu hose bafite aho bashyinguye abantu babo bagira igihe, tugira itariki buri gasozi kose kagira itariki gahura kakibuka kagaterana hahandi. Nivuga ngo ntihakagire ubura twibuka ariko rukundo iwabo. Ariko noneho irimo umuntu wese ugeze iwabo ukihagira ugeze gusuzi iwanyu tutaheruka, iyo urebye hirya no hino byanze bikunze hari ibintu wibuka. Iki rero biri mu iyo ndirimbo muzabisanga icyo twibuka. Ariko noneho hariho no kugira inama, navuze iyo ngeze iwacu ibyo nibuka. Ariko noneho nkaze no gutanga inama indirimbo n'ikivuga yitwa iwacu heza, ndumva yagomba gusohoka wa aka kanya. Ariko kubera ari amashusho byari bidatunganye, ariko ejo muzere kuri YouTube channel yanjye yitwa Mibirizi Munyanshoza Official. Mibirizi Munyanshoza Official, indirimbo yitwa iwacu heza izasohoka ejo, iri kumwe n'indi ngiye gusobanura. Iyindi rero yitwa kwiyubaka birakubera, niko nayise kwiyubaka birakubera. Muri make yo ni iyihe message? Ubundi navuze Rwanda, narebye Rwanda guhera muri 1994 Jenoside ikimara guhagarikwa, naho mpera burya navuga ko u Rwanda rwatangiriye kuri zero
hari inzira rero rwanyuze mu rugenda rwiyubaka hari byakozwe byose mu kwibaka ku Rwanda ibyabaye byose aho Rwanda rwazamutse yenda sinabirondora mu iyo ndirimbo birimo byose kuza kugezaho ubu ngubu usanga cyagihe abari mfubyi zitagira kivurira ubu ngubu na barakoze n'abagabo n'abayobozi ni barubatse barabyaye hari hamwe hari ibihuru amatongo akenshi ngira ngo ugenda hirya ubu ngubu ni imyaka igihugu cyacu urabizi ko cyari kimeze icyo gihe none urareba ni urugero nicyo ni kuba intangarugero n'imbere y'amahanga nuvuga ngo zanga urabizi icyo gihe hari urugamba rw'amasasu ariko ubu ngubu urasanga ingabo zacu ziravura hirya no hino nibo mu bikorwa by'abaturage kubaka ku bikorwa by'amajyambere mbese urabona umuturage n'ingabo ahantu hose umuturage n'ingabo nta n'andi burya ku isi akenshi nanjye kuri abaturage n'ingabo ajwe nsanga ingabo abandi bategera ingabo umusirikare hari ariko urabona ko hano twitu haba ubusabane ku bintu byose ni ibintu mu by'ukuri umuntu yabyishimira iyo ndirimbo yitwa ngo kwiyubaka birakubera reka ndabwira tubwire u Rwanda ngo kwiyubaka Rwanda birakubera komeza wiyubake wewe warokotse kwiyubaka birakubera komeza nawe yenda tukuvye no murundi ruhande wa wakoze nabi wahemutse nawe niba yarumvise ko yakoze nabi akigira inama yo kuvugisha ukuri agasaba imbabazi ndetse agatanga ikiru kuko ibyo byarabaye hari ababikoze nawe yaruhuye umutima ubu nawe yariyubatse nawe ndamubwira ngo mukomeze abakora gutya namwe kwiyubaka namwe birakubera ndabwira abanyarwanda ibyo iyo ndirimbo nayo izasohoka ejo muzumva ubutumwa bw'izo ndirimbo ebyiri nzatanga ahasigaye nabashimira Mibirizi tukwifurize gukomera kuko nawe ntago biba bikoroheye muri ibi bihe tunabwira abanyarwanda nko mugani bashaka izo ndirimbo zibafashe muri ibi bihe ariko ndashaka ko mbere yuko dusoza nko mu ntero rimwe imyaka 25 niki Mibirizi iyi myaka 25 ishize Jenoside warayibonye wabonye inkurikizi yagize ku gihugu wabonye ibibazo igihugu cyagize wanarwanye kugira ngo ibintu bisubire ku murongo mu ntero rimwe gira ikintu ubwira urubyiruko kuko urubyiruko burya ni rw'amaboko y'igihugu urakoze cyane urubyiruko bana b'u Rwanda mufite amahirwe menshi nimunaryama mujye mushimira Imana mushimire mwishime kuko mwavutse mu gihe cyiza ngira ngo muzamunabaza ababyeyi banyu habayeho guhunga kubuzwa uburenganzira habayeho kunyaga habayeho kwicwa ndavuga na mbere na kera ariko mwavutse ibyo byose bitagihari hari ubwo waba utashobora kujya gutura ku Gisenyi umunyamutaratatura ku Gisenyi mbese hari ahantu hari udutsiko kuvuga ngo aha hababa ugasanga ni ibintu by'ivangura ryaruzi ry'amoko ry'uturere n'ibindi byose bitandukanye mwebwe rero urubyiruko mwavutse mu gihe cyiza ni mu bibumbatire ni mu bisigasire ubu bumwe bwacu ndi umunyarwanda yacu iyi jenoside yabaye nta muntu n'umwe itagizeho ingaruka niyo mpamvu rero twese tugomba gufatanya kugira ngo ibintu turwanye uwo ari we wese wakongera kudusubiza aho twavuye dufite abantu na n'ubu bagifite ingengabitekerezo tujya tubyumva hirya n'ejo bundi baratema inka barongera ndagira ngo dufatanye twese buri muntu wese agira uruhare turwanye umuntu uwo ari we wese cyangwa icyo ari cyo cyose cyakugira kudusubiza mu byo twagiye muri uru rubyiruko mukundane mububahane mugirane inama mwiyubakire u Rwanda
rugeza heze rukomeze rutere imbere ejo ninge tuzatutakiriho tujya natwe nitugenda buriya buriya niyo abantu bajyana inkuru abishwe hari inkuru bajyanye ko basize u Rwanda ubu natwe tugiye hagize n'ugenda nawe yajyana inkuru uko asize u Rwanda n'abandi ngo twebwe aho igihugu cyacu mu myaka iri imbere kizaba ari kiza kurushaho ni cyo nabwira urubyiruko.